Ndabamenyesha ko twatewe, abasirikare buzuye mu ishyamba barizengurutse. Mwamikazi, ndabamenyesha ko buri mfuruka y'ishyamba musigeze mu basirikare mu ishyamba ryacu. Ndagira ngo mumbwire babigenza ko batwatse, batumereye nabi. Urimo urabareba. Abasirikari, bona abasirikari bari hano, abazimu bari hano. Nabibonye mwana we, ngiye kugutuma. Yego, mwamikazi. Ubu ugenda uje mu gisirikare, yego? Mwamikazi, nayishobora. Urabishobora kubona. Ndi kubona iki gisirikare kidakomeye, uri kubona urajayo. Mwamikazi, sinzi ko nashobora kurwanya abasirikare. Urajayo. Abantu baraje bankuye imyenda barajanye, none ukambwira ngo kata izo gahunda ntazo ngiragazo habe n'agakeya. Ukambwira ngo ahangaha natumbuje wambaye dore imyenda wikwishije nta kutanagize, none njyewe dore ndahanitse ndagana kandi mabiri ndi kuratanga. Njye ahubwo njyewe rero rafani ndagiye, oya, wambwira ngo none naba nje hehe muri iki? Umubaza ikibazo kiri mu kintu. Oya rwose afande. Ni ubusa uraciye karakasi, yego. Afa ngenda nta na gahunda mfitanye namwe, nta n'iki. Ahubwo njewe muzakora kimwe cyane. Ariko nkamubaza. Muzanshake ikizaba. Ucinjira mu kazi uribuka amagambo twakubwiye? Ako kazi. Urayibuka ucinjira mu kazi? None ako kazi ko guhuramo Niba n'abazimu, nje nta bazimu, umusirikare. ibintu by'abazimu, Tega ibintu amatwi by'abazimu ariko afa habe na gakeya. Minsi wacisha bugufi Njyewe kandi. rwose njyewe do. Tega amatwi nyumve. Ni we kandi. Tega amatwi Reba. nkubwire. Njye umbwire iki cyo mbwira. Ucinjira mu kazi. Ya, ako kazi. Amategeko ako kazi, ako kazi, twayakubwiye. ako kazi wambwira ngo ni kazi. Twayakubwiye, niba winjiye mu Ako gisirikare mategeko ko kurwana n'abazimu nta sigabaga. gusubira inyuma. Ntabwo kurwana n'abazimu gari gari. Wanyumva wa muginga? Nicyo gihe. Uri kudushaka kunyumva Ariko byawe. ibyo ni ibiki? Nawe uje. Kuvugiramo. Aha. Niba winjiye, urumva, niba winjiye mu None. kazi nta gusubira inyuma. Ariko- Itegeko ni hangane n'iki? N'abazimu, N'umwanzi. abazimu ntabwo barimo. Mpaka Abazimu ntabwo bari ugufashe. barimo. Abazimu ntabwo bari barimo. Ugomba gutera intambwe yo kujya imbere Reka da- ugahangana n'umwanzi, nta gusubira inyuma kugeza igihe umwanzi ugize gute, ugufashe rwa mukono wacu ukamutsinda. Ahubwo reba, tutibanze mu magambo. Akazi keza njewe aho Uretse kugira ariko ngo si imyenda. Ah. Imyenda kabwe. Imyenda. Ehe. Twebwe tubuze imyenda yo kwambika abasirikare bacu. Imyenda zirapfaga kuzibura. Imyenda. Ubu ikibazo ni imyenda, nanga ikibazo ni icyo kugira umutima ukomeye ugahangana n'umwanzi Ubwo mutima akagufasha. nagenda kugiraga. Akira rero. Okay. Nari ngukumbuye imwenda. Imyenda dufite muri kino kigo ukuntu arakangana. Ntakangari. Imyenda. Amba rero ubundi duhangane n'uwo mwanzi mpaka tumufashe. Ibyo gusubira inyuma byo wapi. Reka izo gahunda sinje ndazigira. Sorry. Yaga. Afa. Noneho ngo nanjye ngo noneho nagenda nta kibazo mfite. Nta kibazo na gikeya rwose, ahubwo murakoze cyane. Ibindi bintu byo ntabyo twaba turi kuzana we. Kandi umusitani. Gushaka igisirikare ngo bampe akazi, ko nshaka igisirikare. Shaka igisirikare. Shaka igisirikare. Urumva ushoboye? Ndakomeye. Imyaka ingana? Imyaka 22. Tuvugane hano, shaka. Ngo wabuze ngo ibiki n'ibiki. Twagiye. Wita dutoro, ugiye Ntabwo kuntorokera. ari ugutoroka, ni ukugenda, ni ugutaha. Ntahe inkuru. Okay, eh. Enda, enda. Uhaguruka gusa, sibyo? Bo kanze, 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 bo. Uriteguye? Niteguye. Urimo neza? Ndimo neza. Ukuntu ibintu bimeze rero, ubundi ndi kubona abasirikare banjye bari kuntenguha, sibyo? Ariko wowe nimba ushoboye, uri kwiyumvamo ubutwari bwo gukorera igihugu cyawe. Ndashoboye, ndashoboye. Sibyo? Ngiye kukujyana ahantu ukora imyitozo, nuyitsinda igisirikare ndahita kikwinjizamo ako kanya. Mwicaye ngaho, nawe uri umugome, ni ukuri kw'Imana, arakubwira ko wasohoye indirimbo we. Kandi nanjye ari njya kuza kukureba. Ayasi. Yego, indirimbo yasohotse. Yego se, ntasuga nayisanga ahagana hano, ukuri kw'Imana, iriya ndirimbo nizo twara turi kuyijujura ngo Iri Ni ukubona ahantu mugomba kwisanga, injira kuri YouTube wandikeho Oliva Uwimana. Ari yuko ari ngiri. Ngiye sha. Ni Kagame. Amacakubiri.